Munsi ikintu cya mbere dukora iyo duhuye n'umuntu ni ukumusuhuza: muraho neza, muraho, bite, mambo, hello. Ariko se wari wagira amatsiko yo kwibaza ngo gukora mu ntoki byaturutse he? Cyangwa kuki abandi basomana ku matama, abandi bagakubitana imitwe, abandi bakunamira bagenzi babo? Uyu munsi kuri Unique, mu kiganiro Utuntu n'Utundi, tugiye kureba inkomoko itangaje y'indamukanyo n'uburyo budasanzwe abantu bakoresha basuhuzanya ku isi. Ese wari uzi ko hari igihugu abantu bajya gusuhuzanya bagasohora ururimi? Reka tubijyemo. Ntugire ngo gukora mu ntoki cyangwa se handshaking ni ibintu byaje vuba. Oya, amateka avuga ko byatangiye mu binyejana byinshi bishize, mu bihe by'intambara n'inkota. Mu Bugiriki bwa kera, abagabo basuhuzanyaga bafatanye mu ntoki kugira ngo berekane ko nta ntwaro bitwaje. Iyo wafataga ukuboko k'undi, wabaga umweretse ko mu kiganza cyawe nta nkota cyangwa icyuma gihishemo. Kandi kunyeganyeza amaboko, handshaking, byakorwaga kugira ngo niba hari icyuma wahishe mu myambaro gihite kigwa hasi. Rero uyu munsi iyo usuhuje inshuti yawe ukabikora, uba uri kuyibwira uti: "Ntacyo nkwenza cyangwa se ntacyo nguhisha, turi amahoro." Ariko twebwe mu gihe mu Rwanda dusuhuzanya duhoberanye cyangwa se hugging, ahandi ku isi ho ni ibindi bindi. Kaduhe muri Tibet, aho gusuhuzanya n'amaboko abantu aho basohora ururimi. Byatangiye kera berekana ko atari abasimbura b'umwami w'ubuhisha wari ufite ururimi rw'umukara. Gusohora ururimi ni ukubwira undi uti: "Ndi umuziranenge." Naho muri New Zealand bo bakora ibyo bita honge, ni uguhura bagakora ku mazuru bagahumekera rimwe, bisobanuye ko cyangwa se babwirana ko basangiye umwuka umwe kandi w'ubuzima. Muri Thailand bo bahuza ibiganza nk'abasenga, hanyuma bakunama gato. Iyo wunamye cyane uba uri guha undi icyubahiro kidasanzwe. Mu Bufaransa ndetse no mu Burusiya bo bakunda ibyo gusomana ku matama, hari n'abo basomana inshuro eshatu cyangwa enye zose. Iyo ugiye mu Buyapani cyangwa se mu Bushinwa, ntago bagukora mu ntoki cyane, barunama. Ibi nabyo bifite amateka akomeye. Kunama bivuze ngo nkurinze umutwe wanjye. Mu bihe bya kera, kwereka undi umutwe wawe wunamye byari ikimenyetso cy'uko umwizere cyane, kuko uba umuhaye amahirwe yo kuba yawuca cyangwa se akakwica awuciye. Iki cyari icyubahiro cyo mu rwego rwo hejuru cyane, kandi na n'ubu biracyasobanuye ko ari icyubahiro cyo mu rwego rwo hejuru cyane. Gusuhuza si amagambo gusa, ni ikimenyetso cy'uko twubaha kandi twishimiye abo duhuye nabo. Wowe se ni ubuhe buryo bwo gusuhuzanya waba uzi budasanzwe, cyangwa se ni ubuhe buryo ukunda gukoresha? Twandike muri comment. Niba ukunze ikiganiro Utuntu n'Utundi, kanda subscribe kuri YouTube channel yacu yitwa Unique, maze tuzakomeze kumenya byinshi ku isi dutuye. Bye bye.